Jackie, rata ngo ukora iki? Ndasambana, mbibabwire, mwicare mubizi. Reka se, none se ntabwo uzaberekara? Ntabwo wambuza gusambana, ndahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Jackie, none se ntabwo uzi ko ari icyaha? Reka icyo cyaha nzakizire, nta soni njye. Jackie, ngo bakwereke iki? Munyereke uko kuzimu. Njyewe Jackie, izo mbaraga ntafitiye ububasha. Nibamara kuhakwereka? Munyereke umuryango ujya ikuzimu sha, mujyemo. Amavuta wowe kabisa. Munyereke umuryango ujya ikuzimu mujyemo, nibarize Satani mbwati izo mbaraga nkwereke utuntu nikore ngera njye kuzakira wenda iyo mitwe yanyu byibura izungurutse icuritse nyicuramure. Jackie, kandi wowe mbona uzajya ikuzimu. Niba koko uko kuzimu kubaho nk'uko muza muvuga ngo ijuru rirahari, uko kuzimu kuri hehe? Munyereke umuryango njyeyo, njye gukuraho izo mbaraga mwirirwa mushinja abantu muvuga ngo bafite imbaraga ngo zidasanzwe. Ngo z'ikuzimu ngo z'ikuzimu. Munyereke uko kuzimu. Njyewe Jack, izo mbaraga ntafitiye ububasha, ngera njye kuzakira wenda iyo mitwe yanyu byibura izungurutse icuritse nyicuramure. Jackie, rata ngo wigeze kwiyahura? Niyahuye inshuro nk'eshatu ntapfa tu. Ngo se byari byagenze bite? Mfatwa n'abasore bagera muri 12, nanyweye inzoga nyinshi zindusha imbaraga, ndagenda ndaryama kwa kundi umuntu yisanzura ngo agiye kuryama, ngo ahantu hose abonye. Wanasinze? Nanisindiye. Nuko ukangutse? Nakangutse umusore wa nyuma ari wumvuyeho, navunaguritse, navuye amaraso, meze nabi bya nyabyo, ndazuka. Ubwo abana bagucira urubanza wababwira iki? Ibyana by'ibikobwa by'amaheru biza bidusekera man, bifite ba nyina na ba se man, bafite ahantu bataha. Twe dutangiye kurya bureba dukuze, bro. Ariko nawe ukiri umwana waryaga izo nyama. Dutangiye kurya iyo nyama dukuze tubyiha, dutangiye kwambara neza ari uko turi kubyiha, atari uko badufitiye impuhwe. None izo nyama muzibona byagenze bite? Dukoresha umubiri wacu kugira ngo tubashe kubaho, man. Harya nyiramwingo wakurikije nde? Ibintu byanjye byose ni papa na mama. Niyo muri famille yagize akaba bahita bavuga ati: "Do ni se wigenga, ni nyina wigenga." Ese? Ongera usubiremo, ngo mama wawe yari iki? Mama wanjye yari indaya. Oya. Nawe se papa wawe? Papa wanjye ari umujura. Oya. Ariko njye sindi umujura. Ehe, ubwo wakurikije nde? Ibintu byanjye byose ni papa na mama. Niyo muri famille yagize akaba bahita bavuga ati: "Do ni se wigenga, ni nyina wigenga." Ese? Ubwo rero uri umujura? Njye sindi umujura. Ariko uri indaya. Oya, ntabwo ndi None se n'indaya. Nyiramwirata, nawe twibwirire ngo ni iki cyatumye mudakora ibintu ra? Ntabwo yari asiramwe n'igifirimbi kimeze gutya. Bana. Ngo kingana gute? Ah, ariko ubwo ntububeshyara. N'igifirimbi kimeze gutya. Gasubiremo ako kantu. N'igifirimbi kimeze gutya. Hamagara, ndabahamagara, ariko nyina wa Yezu waragowe we. Bana. Ubwo se cyari kimeze gute? Cyari igifirimbi, man. Cyanyacyo. Ni igifirimbi, bro, ariko nanjye sinari kuyirira idasiramuye. Nkoryo y'inkoko harimo akantu kaduyaduya, wagakoraho ukumva ni akadesura yagakoze wowe, wakadundaho ukumva ni kadundika, igituba cy'inzobe kibaho.